Reka mbifurize kugira ibihe byiza nshuti bakunzi mukomeje kugira gahunda za BTN TV. Umwanya tugiye kubagezaho amakuru ku buryo burambuye. Na makuru yaranze icyumweru mwateguriye kandi mugiye kugezwaho nanjye ibarusha impuhwe. Biho Kikeve Christian ndi kumwe na Ive ku buhanga bw'ibyuma. Munyemerera amakuru yacu tuyahereye muri iki cyumweru. Mukuru w'igihugu yakoze impinduka muri guverinoma, bamwe mu baminisitiri bahindurwa ministeri, abandi bakurwa mu nshingano ndetse n'abatari bafite inshingano barazihabwa. Ubwo rero yakiraga indahiro z'abinjiye muri guverinoma, umukuru w'igihugu nyakubahwa Paul Kagame yabasabye ko ibigo bagiye gukoreramo bagomba gukorana nabo basanzemo, ibyo basanzwe bikorwa neza bakabikomerezaho ndetse bagakosora ibitagendaga neza. General Albert Murasira ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro. Njyewe Janine Munyeshuri ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro. Njyewe Mutoni Sandrine ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro. Perezida wa Repubulika yibukije abo barahiye ko nubwo ari ubwa mbere binjiye muri guverinoma ariko nanone atari ubwa mbere bagiye gukorera igihugu, abibutsa ko ikibaye gusa ari uko bahinduye inshingano ariko bagomba gukomereza muri uwo mujyo. Bari basanzwe bafite n'indi mirimo cyangwa se barayigeze n'ikindi gihe, ariko buri gihe ntawabura kwibutsa ko imirimo nk'iyi kuri uru rwego iba igamije kugira ngo abantu bafate inshingano kuri bo ubwabo bo bayobora, ariko ikibisumba byose kikaba ko tuba dukorera igihugu cyacu. Umukuru w'igihugu yavuze ko abamaze kurahira ari umugabo umwe n'abagore babiri kandi bakiri bato, ibintu avuga ko biba byakozwe hagamijwe guha urubyiruko inshingano kugira ngo bakure bumva ko badakurikira gusa ahubwo bakwiye no kuyobora mu bikorwa byo kubaka igihugu. Atangaza ko kuba Minisiteri y'urubyiruko yariyobowe n'uwari ukiri muto mu myaka byabaye ngombwa ko ahabwa uwo bakorana izo nshingano zo kuyobora nawe ukiri muto, bityo bikazabafasha mu kazi kabo ko kwita ku rubyiruko ndetse ko gufata inshingano kugira imico yubaka cyangwa iyobora bitari iby'abakuru ahubwo biriye guhera ku bakiri bato. Mu rubyiruko twari dufitemo minisitiri nawe mutoya ukura, ariko yari umugabo nifuzaga rero ko tugira muntu n'umudamu, ubwo ndibwira ko urubyiruko rwacu ari abakobwa, abahungu, abagabo, gore bazabibonamo kugira ngo babibonemo, ariko ntabwo ari uko umwe ari umugabo undi ari umugore mu nshingano zabo, ahubwo bagomba kubibonamo mu bikorwa, ibikorwa kandi bijyanye n'uko ababikora ababiyoboramo abandi bari muri ya myaka navugaga, aho nabo ubwabo bari mu rwego rw'urubyiruko kugira ngo bigaragaze ko abagomba gufata inshingano hakiri kare batagomba kuba ari abo mu myaka nk'iyacu, ahubwo n'abatoya bakwiye kubibyirukiramo bakabikoreramo, nibyo biduha icyizere ejo hazaza, kuko buri wese uko tugenda hari abagenda bashyira bagera ikirenge mu cyacu, ni byiza rero ko byagira iyo ntera. Umukuru w'igihugu yibukije aba bayobozi bashya barahira inshingano ko bazisanzemo abandi, bityo bagomba gufatanya haba mu kongera imbaraga mu bizima bazasanga ndetse no gukosora ibyo bazasanga bitameze neza. Janine Munyeshuri wagizwe umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi yaminuje ibijyanye n'ubukungu ndetse akaba yarabimazemo imyaka irenga icumi abikora nk'akazi ke ka buri munsi kuva mu mwaka w'2021, yari umuyobozi ushinzwe igenamigambi muri kaminuza y'ubuvuzi ya Global Health Equity ndetse akaba yari mu bagize inama y'ubutegetsi yayo, naho
naho Major General Albert Murasira wagizwe ministri muri ministeri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi mbere yo guhabwa kuyobora iyi ministeri yari ministri w'ingabo kuva mu mwaka w'2018 umwanya yakuweho tariki ya 5 Kamena 2023 ni mu gihe Sandrine Umutoni yagizwe umunyamabanga wa leta muri ministeri y'urubyiruko akaba yari umuyobozi mukuru w'umuryango Imbuto Foundation umuryango washinzwe na Madame Jeannette Kagame akaba yaratangiye kukuramo kuva mu mwaka w'2015 ndetse nyuma y'umwaka umwe ahita awubera umuyobozi mukuru Umutoni Sandrine akaba yarakoze mu miryango mpuzamahanga itandukanye irimo wita ku munzi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Ibarushimwe Biwoki Kevin Christian BTN TV I Kigali Iki cyumweru kandi nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yavuze ko abantu bakora ibintu bakabikora nabi atari ubukene ahubwo ari ubukene bwo mu mutima ibi akabere bigarutseho rero ubwo yagarukaga ku kibazo cy'isuku y'ibiribwa ni nyuma yaho yari yitabiriye Youth Connect gwizazaga imyaka 10 itangiye mu Rwanda ariko akaza kugaragara ikibazo cy'uko bamwe mu rubyiruko bakoresheje bafashe amafunguro yatangiye hano baje kugira ikibazo cy'uburwayi bwo mu nda ibyo yavuze ko bidakwiriye ukurikije iterambere igihugu kirimo ndetse naho cyifuza kugera Umukuru w'igihugu nyakubahwa Paul Kagame yabigarutse kuri uyu wa gatanu ubwo yasuzaga icyiciro cya 19 cy'itorero indangamirwa umuhango wabereye mu karere ka Burera mu ntara y'Amajyaruguru y'u Rwanda icyiciro cyitabiriwe n'urubyiruko rugera kuri 412 itorero bari bamazemo iminsi 43 umukuru w'igihugu yabanje kubaza uru rubyiruko uko rwitaweho cyane cyane ku kijyanye n'amafunguro maze ishimwe Eme Irisi umwe mu ntore zatorezwaga inkumba akanaba ari nawe wari umusangiza w'amagambo muri ibi birori abwira umukuru w'igihugu ko bafataga amafunguro meza haba mu gitondo saa sita ndetse na nimugoroba ashaka kumenya niba mwarafunguraga neza mumbwize ukuri mureke ku baba funguriraga iki roze mass of ceremonies ngwino mbwira hano asobanurira sha kumenya uko ibindi nabyo ndaza kubigeraho kujyanye n'amafunguro byari byiza cyane cyane kuburyo tujya hano ku munsi wa mbere twagize ngo wenda n'umunsi wa mbere ni ukutwakira ubutabizahinduka tuna nejo birakomeje nejo bundi mbese muri make twarabyishimiye mbwira umunsi byagendaga bite mwaheraga sangabe twafataga breakfast sangabe Sa moye. Mwafataga iki? Habaga hari icyayi, hari inshyushyu, hari ibyayi by'ubwoko butandukanye, hari na kofi, ugafata icyo ushaka. Hari n'imigati n'imbuto. Imbuto cyane cyane. Yego. Hanyuma ku mafunguro ya saa sita, nabwo byabaga ari ibiryo byiza, cyane cyane ku bantu benshi, tuba dukunda inyama, zabaga zihari buri munsi. Nibyo, zimwe abakiri bato zirubaka zubaka umubiri abatazibashije nabo bakabagenera ibindi harimo nk'amagi ndetse n'abandi batabashije ibindi ibyo turya nabo bakabona ibindi bashoboye hanyuma habaga hari n'icyo kunywa icyo twita soft drink nibyo nari ngiye gusobanuza no ku mugoroba byabaga ari uko nguko ariko ho twanywaga icyayi nimugoroba nyuma y'amafunguro Good. Perezida Kagame yavuze ko aya mafunguro ari meza ndetse ko kuyafata byafasha umubiri ariko nanone avuga ko kuyategura neza afite isuku ari ikindi cy'ingenzi avuga ko impamvu abajije ibi ari uko mu birori byo kwizihiza imyaka 10 ya Youth Connect yabereye mu Ntare Conference Arena kuri uyu wa gatatu yaje kumenya ko abenshi mu rubyiruko bafatiye amafunguro muri ibi birori yaje kubagwa nabi ibyo yavuze ko bidakwiriye ndetse ikibazo cyayo cyemezwa na Minisitiri w'urubyiruko Dr. Utuma Twishima Jean Nepo Abdallah wavuze ko habayeho kutagenzura neza aya mafunguro yahawe uru urubyiruko rwasagaga 2000 akaza kurugiraho ingaruka ibyo umukuru w'igihugu yavuze ko iyi hoteli yateguye aya mafunguro igomba kubibazwa ikanabihanirwa duhora muri Youth Connect bagaburiye abari bahari mubare munini wabo wararwaye mwarabyumvise cyane ibyo bibaho bite minister wa yose bibaho bite
mu Rwanda rwacu dushaka gukora ibintu bizima binoze abantu bagaburirwa ibintu bibarwaza gute murakoze njya kuba president wa Republika twarabimenye yuko urubyiruko rwinshi rwarwaye twabikurikiranye na makosa ubundi ntibyari bikwiye kuva bategurwa bijyanwa guhabwa urubyiruko hakabaye hari procedure dukurikiza ireba yuko nta uhabwa ibiryo bifite ikibazo kandi wowe uri no muganga yes ariko si ntabwo ari wowe bahaye nyamara mvuga ariko ndavuga ko bidakwiriye kuba abo bantu babikoze kuko ntabwo ari bo bwa mbere ndashaka ko bakurikiranwa byo bagomba guhanwa bagaburiye abantu ibintu nk'ibyo ubuno mu mahoteli bambwiye ko hoteli ari yo yabagaburiraga ababikora bose aho babikorera hose bazajya bagira ibibazo niba kora ibintu bitanoze bishobora kurwaza abantu ibi bikorwa gukorwa nabi bishoboye n'ubukene mu mutwe no mu muco ntabwo ari ubukene bundi busanzwe bwa mwikoro umukuru w'igihugu yasabye urubyiruko rusoje itorero kwanga ikibi ndetse no kukirebera ahubwo bakwiriye kucyamagana amagambo asa neza nayo yari yabwiwe urubyiruko rwari rwitabiriye ibirori byo kwizihiza imyaka 10 ya Youth Connect yo kwanga kurebera ikibi gikorwa kumva ko ntacyo gitwaye iyo urezwe uri aho wemera corruption ntacyo gutwaye ibintu byo kuriganya ntacyo bigutwaye ugakura kwemera ibintu biciriritse bikajya muri kamere yawe bikaba ikintu ushobora kubana nacyo hari ikibazo aba hari ikibazo mu mutwe w'umuntu iba dushimwe biwuki Kevin Christian BTN TV mu karere ka Burera ho mu majyaruguru y'u Rwanda dukomeje namakuru yacu reka tugaruke hano mu mujyi wa Kigali tuvuye mu karere ka Burera mu majyaruguru y'u Rwanda hari abaturage batuye mu murenge wa Rubavu bavuga ko ngo bahangayikijwe na bamwe mu bayobozi bananiza bakubakemurira ibibazo ndetse banatanga amakuru bikaba ngombwa yuko babatoteza Jacques twishimiye arahatubereye Nabaturage bo mu karere ka Rubavu bavuga ko ngo bahangayikijwe na bamwe mu bayobozi bananirwa gukemura ibibazo by'abaturage ngo byakumvikana mu itangazamakuru bagatangira kubatotiza. Yuvuga ishukuri utanze amakuru y'ukuri. Iteka bakugendaho nk'abayobozi. Kandi baradutotse cyane ubwo habugende ukumva reka data ukadutoteza. Bari uwo nabagiye bafungwa. Ntago nzi ngo ni bangahe ariko bagiye bafungwa n'ubu hari uwo ndazi ko yari yafungurwa abo bafunze kubera kubaza baramujanaga bakabamushizemo ubwo urenda niyo mpamvu n'umuturage wa muno wese nta muturage hano wavuga ati ibi ndabizi ni ukuburi yo yerekera ati baranjana ubu n'ibi ngibi no kuba nabivuze nabwo nafite n'ubwoba kuko wenda bararabandaririye iwanje kuza kumfata ndacyo nakoze oya umukuru abatangwa ariko umuntu abanafite imbungenge ibuka icyo umuntu ababajije gifite ishingiro bakatwereka ko kidafite ishingiro kandi gifite ishingiro ubwo rero buriya tugatije tutinya kuja kubivuga ngo dutange ubuhamya ngo tubisobanure tugatinya ko baje kudufunga uyu muturage akomeza avuga ko ngo nyuma yabo baganiye n'itangazamakuru ku karengane kakuri mugenzi wabo ngo ubuyobozi bw'umurenge bwategetse bw'akagari ko bwajya guta muri iyo abaturage bose bagize icyo bavuga ku kibazo cy'umuturage mugenzi wabo bivugwa ko ngo cyabaye agatira nzamba mu nzego z'ubuyobozi yahenze ngiye ku itariki ya 21 hari mu gitondo karekare ngiryamye numva barankomangiye ngo nimbyuke mbabaje mbe bari kunshakira iki barambwira ngo bandumwe na Gitifu wa kagari icyatumye bari kumfata nuko natanze amakuru nyayo nyahagazeho n'amaguru yombi nahise mvuga intibi ishyamba ntabwo ari ryero nshobora kubikinisha sibomana ndabyumva ariko umuntu n'umuntu ashobora no kubikora satana agashigikira imigambi pita nandikira DPC wa karere ka Rubavu nishinganisha menyesha RPC menyesha n'izindi nzego amabaruwa ndayafite ndaza kuyabereka aba baturage bakomeza bavuga ko impamvu ituma bamwe mu bayobozi batutiza abaturage ngo nuko baganiye n'itangazamakuru ari uko baba barananiwe gukemura bimwe mu bibazo by'abaturage bityo bakumva badashaka ko byajya ku kumva ko ibibazo
bavuga ngo bahora muri ngo bazabikemura. Waba utanze amakuru ku gihe rero niyo bituma bakugendaho. BTN TV ganira na guverineri w'intara y'Iburengerazuba Abitegeko François yatubwiye ko ari uburenganzira bw'umuturage gutanga amakuru, anaboneraho kubasaba ko mu gihe barenganijwe n'umuyobozi bagana abamukuriye bakarenganurwa. Gutanga amakuru si ikibazo, sibyo? Nta wagize ikibazo, uzagira ikibazo ngo yatanze amakuru ubusegeye ko ndi kuyabaha. Hari ikibazo mfite? Uzagira ikibazo ngo yatanze amakuru hakagira ushaka kumurenganya, dufite inzego zubatse. Uyu nakurenganya, undi ntazakurenganya. Uzage ubigeza ku buyobozi, cyane cyane abamukuriye bamubaza impamvu, yabaza umuturage impamvu atanga amakuru. Gutanga amakuru ntabwo ari icyaha, ahubwo ngira ngo niba nibuka neza itegeko ritegeka abantu bose gutanga amakuru. Gutanga amakuru kandi agatangirwa igihe ni bimwe mu bifasha inzego z'ubuyobozi n'umutekano gukumira icyaha kitaraba. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Muri iki cyumweru kandi twabagejejeho inkuru ya bamwe mu bacuruzi bacururiza muri centre ya Gihogwe ahazwi nka Karuruma, ni mu murenge wa Jari mu karere ka Gasabo hano mu mujyi wa Kigali. Abacuruzi bavugaga yuko bafite ikibazo cyo kuba barategetswe gushyira amavaze y'indabo imbere yaho bakorera, ni mu gihe buri munsi batanga amafaranga 200 yo kumena amazi mu muhanda kugira ngo birinde ivumbi. Ibyo bavuga yuko mbere yo gusabwa gushyira aya mavaze ku muhanda cyangwa se aho bakorera, hagakwiye kubanza gukemurwa ikibazo kiri ivumbi. Ubuyobozi bw'uyu murenge bwo bwabwiye BTN TV ko ibi byakozwe biri mu myanzuro y'inama njyanama y'umujyi wa Kigali. Ndahiro Valence Papi yarahatugereye. Washyira ivaze mu ivumbi kuko nyine badusabye gutegura amavaze, ni byiza ako se mu ivumbi imodoka iracaho, ivaze wasize neza ururabyo rukaba ruhindutse igitaka. Ubwo rero bibaye byiza, reba indabyo zatangiye kuza ivumbi mu mavazi n'imbere mu mutuye twakizemo, ivumbi ryatangiye kuzamo, ntabwo biri kugaragara neza. Ni bamwe mu bakorera ubucuruzi bwabo mu gasantere ka Gihogwe mu murenge wa Jari barimo kurira yo kwareka ngo bitewe no gushyirwaho igitutu n'ubuyobozi ngo uko bagomba kugura amavazi yo gutereka imbere y'imiryango yabo. Ndetse bamwe mu bacuruzi kuvugana nabo ni ikibazo cy'ingutu ngo mu rwego rwo kwanga kwiteranya n'ubuyobozi ngo bakaba babagendaho, ariko abemeye kuvugana natwe basaba ko ngo bakagombye kubanza guhabwa kaburimbo mbere yo gutegekwa gushyira amavaze imbere yaho bakorera. Ntabwo ari byiza cyane kubera umuhanda dufite urimo ivumbi, ko ivumbi rirakabije, urabona turarwana tumenaho amazi, kandi niyo amazi tuyasutse mu muhanda uyu mwanya nyine ivumbi ritarinywa y'amazi, ivumbi rikagaruka. Ubwo rero bibaye byiza, reba indabyo zatangiye kuza ivumbi mu mavazi n'imbere mu mutuye twakizemo, ivumbi ryatangiye kuzamo, ntabwo biri kugaragara neza. Twihutishije igikorwa cyo kudushyiramo kaburimbo, twashima Imana, byarushaho kuba byiza cyane. Washyira ivaze mu ivumbi kuko nyine badusabye gutegura amavaze, ni byiza ako se mu ivumbi imodoka iracaho, ivaze wasize neza ururabyo rukaba ruhindutse igitaka. Hakorwa dukeneye kaburimbo kugira ngo nyine bise neza n'umujyi wacu use neza kabisa. Kaburimbo ibonetse n'isuku ikenewe nayo yaboneka. Nyine hano iyo bamenyemo amazi, hari abantu baba bazi banyura hano bamena baba bazi tukayishyura 200, kuko n'ubundi bayamenamo nka mu gitondo nka saa mbiri saa yine n'ubundi ifumbire baryamaze kuba ryinshi cyane. Abandi mu matamatama ntago batinya kuvuga ko ngo ubuyobozi bw'umurenge wa Jari bwaba burimo gukora ikijyanye n'igikomisiyoneri ku mucuruzi urimo kubaha aya mavaze aho imwe ifite agaciro k'12,000. Ikindi ngo giteye intimba n'agahinda ngo bakaba banavuga ko ngo udashyize ivaze imbere y'umuryango acururizaho acibwa amande. Mu gushaka kumenya amakuru y'amashirakinyoma twahamagaye umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Jari w'agateganyo Ingabire Oliva, yanga kugira icyo dusubiza, bituma duhamagara umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Gasabo wungirije Bwana Mudaheranwa Regis, avuga ko agiye gukurikirana iby'iki kibazo. Ibyatumye ahita ashyira ku murongo wa telefone uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jari wari wanze kutwitaba. Mu ijwi rye avuga ko ngo ibi byakozwe nyuma y'inama bagiranye n'abacuruzi. Twari twakoze inama nk'uko twari twabiganiyeho irebana n'isuku n'isukura aho abantu bakorera, hanyuma tuvugana n'abacuruzi twakoranye inama nabo, twabanje gukorana inama na PST
kwemera nkako tujye gukora isuku aho dutuye aho dukorera hanyuma n'ibitekerezo byavuye muri bo igitekerezo cyatanzwe n'umuyobozi wa Bugarama avuga ati twagakwiye no kuba dushyira n'amavaze aho abantu bakorera mu rwego rwo kugira ngo turinde bari abantu batere kudutara imbere y'umuryango abatohora za bodaboda bazatazikura mu nzu bakaza gukorera hanze dukorana inama nabo hari ku wa mbere tuvuye muri inspection turamanuka dukorana inama n'abacuruzi ni igitekerezo bumvise unageze na Karubuma amavaze bayasizeho aho bakorera ese ku kuba abacuruzi bamwe barimo gushyirwaho iki gitutu cyo gushyira amavaze imbere y'aho bakorera ni iki cyaba kibyihishe inyuma mu gihe abandi bacuruzi bakorera impande n'impande iyi myanzuro itabareba Ingabire Oliva avuga ko ibi babisabwa n'ibwirizwa ry'umujyi wa Kigali ko kandi utazabikora azacibwa amande koko y'ibihumbi icumi ntabwo rwose umurenge ntabwo ko dufite ry'amavaze ni umucuruzi wavuye uwumva afite ikibazo cyahari gukora ivaze yanyuraho nkamufasha arimasa ko mukungu gore ako mukungu gore ibyo arivyo byose ntabwo turi buture n'inyarara kuko tutagi twabona kaburi abo bacuruzi buri gitondo na nimugoroba bamena amazi kuva Karubuma ukazamuka ujya mu ikorosi ahantu tukabare kitwa after party batanga amafaranga 200 ku munsi ikindi ni n'amabwiriza y'inama njyanama y'umujyi wa Kigali ko buri duka rishyira ivaze aho rikorera ntabwo ari ibintu twatoraguye mu kirere ikibazo cy'uko ngo udashyizeho iyi vaze agomba kuzajya acibwa amande amabwiriza nayavuze y'inama njyanama y'umujyi wa Kigali ku ruhande rw'aba bacuruzi bavuga ko mbere yo kotwa igitutu cyo gushyira amavaze imbere y'aho bakorera ngo mu gihe bari basanzwe bakora amasuku ngo ariko ivumbi ryinshi naryo rikaba ribarembeje bakagombye kubanza bagashyirwaho kaburimbo ikindi ngo nimba ari amabwiriza atangwa n'umujyi wa Kigali byakagombye kureba abacuruzi bose ndetse n'abakorera mu mujyi rwagati bakabanza kuba icyitegererezo ngaho kugira ngo bireba bo mu gace kamwe bifatwa nk'agashya kaba kazanywe mu karere ka Gasabo BTN TV mu murenge wa Jareho mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi akoze cyane Ndahiro Valence Papi reka tuve mu mujyi wa Kigali tunyarukire mu karere ka Gatsibo mu ntara y'Iburasirazuba mu murenge wa Kabarore hari abaturage bavuga ko babangamiwe n'icuraburindi bashyirwamo n'abagizi ba nabi baje bagaca insinga z'amashanyarazi ku mazu yabo ubuyobozi bwa rega ishami ry'akarere ka Gatsibo bwizeza abaturage ko izi nsinga bagiye kuzisurizwaho nta kiguzi batwe ni mu gihe polisi y'u Rwanda ibizeza umutekano wazo ndetse ikabahumuriza ibabwira ko barindwi mu bagizi ba nabi bari bamaze kwigarurira aka gace muri ibi bikorwa bamaze gutabwa muri yo mu muyange Jean Baptiste uku niko aba baturage bagarukaga ku kibazo cy'ubujura bw'insinga z'amashanyarazi bavuga ko bubugarije cyane cyane ngo bwiganje mu kagari ka Nyabikiri tuyobwa n'ukuntu bazikata ujya kubona ko umuriro urazimye uti wenda ni rega yabikubye kwa kwikangura uti ngiye hanze ugasaga rusinga byo bakuyeho bivuze ngo rero kibazo dufite ni cy'abajura singa barimo kuza ninjoro bakazikata bakurira ku mapoto bakazijyana barangiza kuzikata bakaza bagakata nizo kunzo bagatwara kibazo cy'abasambo rero bivuze ngo bameze nabi kugezaho n'izi nsinga baduha mu rutu ukeneye ariko insinga bazimaze bakimara kuzishiraho haciyemo icyumweru kimwe baratangiye mirindi nkuba bakuraho bazishizeho mu kwa karindwi mbo nyuma yaho ubwo imirindi nkuba bumvise bari kubamugana cyane bakaza ku muturage bivuze ngo uru rusinga uko ururebu nawe ni ukuryama ataryamye ujya kubona ko umuriro urazimye uti wenda ni rega yabikubye kwa kwikangura uti ngiye hanze ugasaga rusinga byo bakuyeho Munyaneza Jean Bosco ni umuyobozi wa rega ishami rya Gatsibo atangariza abo baturage bagizweho ingaruka n'ubu bujura ko biteguye kongera kubacanira ndetse ngo nta kindi kiguzi basabwe turaje nta cyo kwishyura kindi tubasaba icya mbere tubasaba rwose ni inkunga yo kubirinda nawe ikiguzi cyo nta kindi twe nka rega tuzabifata nk'inshingano turiko abaturage twabasubiza serivisi umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Iburasirazuba CP Hamduni Twizeyimana avuga ko bakimenya ubu bujura bw'izi nsinga batangiye gukora iperereza ndetse no gushakisha ababa babukora akemeza ko barindwi mu bakekwaho bamaze gutabwa muri yombi yego bujura bwarabaye abantu ba bibe insinga z'amashanyarazi ngo z'abaturage polisi n'izindi nzego turabimenya
ariko tumenya byamaze kuba dutangira gukurikirana ku buryo ubu ngubu hari abafashwe bakekwa ko babigizemo uruhare barimo gukurikiranwa bagera muri 7. Muri rusange iki cyaha cyo kwangiza ibidukikije ni ibintu byasiga nk'aho byacogoye muri intara mu minsi yashize cyari ikibazo muri Rwamagana Bugesera niho byari byiganje cyane. Dushyiramo imbaraga zo kubikurikirana dufatanyije n'abaturage ababikora bamwe turabafata bakurikiranwa mu mategeko ku buryo uyu munsi wabonaga byaracogoye. Ikindi ni uko abaturage bakwiye kumva ko igihe cyose habaye ikintu gihungabanya umutekano bakwiye gutangira amakuru ku gihe tugafatanya gushakisha uwabigizemo uruhare agakurikiranwa n'amategeko. Ubuyobozi bukomeza kwibutsa abaguriza insinga kuzazifatanwa zafatwa nk'umujura ndetse bakaboneraho no gushishikariza abaturage gutanga amakuru mu gihe hari uwo babonanye ibikoresho nk'ibi bitandukanye kugira ngo babashe kuba bamenya niba yemerewe kuba yabicuruza, dore ko muri aka gace habarurwa inzu zigera kuri 7 zibweho insinga zisaga metero 200. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV mu Burasirazuba bw'u Rwanda. Akuru yacu yaranze icyumweru, reka tuyakomereze mu karere ka Rutsiro. Hari bamwe mu babyeyi bavuga ko bahangayikijwe n'abakobwa bari guhonga abasore kugira ngo babarongore. Jacques Twishime arakomeza. Abaturage mu murenge wa Mushonyi w'akarere ka Rutsiro bavuga ko ngo bahangayikishijwe n'abakobwa bari guha abasore amafaranga ngo babarongore, ngo ibyo bigatuma n'ingo ziri gusenyuka ngo bitewe n'uko hari abagabo bari kujya amafaranga y'abakobwa ngo babasezeranya kuzabarongora. Kubera impamvu nk'izo zo gutanga amafaranga ni ikibazo gikomeye, kuko n'umugabo wubatse arasiga urugo rwe ugasanga asubiye ku isoko bundi bushya yigize umusore kugira ngo arebe babandi baramuha amafaranga. Ubwo ayo mafaranga ari gutangwa rero ari gusenyera benshi, kandi na wawundi yatanze ntabwo ari gutungwa. Ushobora kuba umusore yagukunze, wenda akaba ari wa musore utifashije w'umukene, ariko ukaba uzi ko ku ruhande rwawe ufite amafaranga. Ushobora kuyamuha we akaza kuko ari wowe yatanze, bikitwa rwa rusaba ko rwava iwabo w'umusore kandi rwatanzwe n'umukobwa. Aho kugira ngo abyarire mu rugo aravuga ati nafasha umuhungu amuha ayo mafaranga nyine. Bakomeza bavuga ko ngo ari abakobwa bagumiwe bumva nta cyizere cyo kuzabona abagabo birirwa bashoka abana b'abahungu ngo bagamije kubasambanya. Noneho yakwibonera umusore araje baravuganye umukobwa ati nge nyine muri wakumva ko nyine ataramucika. Nanone bakomeza bavuga ko ngo ari ababyeyi bashyize ibiciro by'amafaranga baba umusore wumva waza kurongora umukobwa wabo. Nk'ababyeyi baba bashoboye bakemeza ko abakobwa babo haramutse ubajyana bakabemerera nk'ibintu runaka cyangwa nk'umubyeyi akubaka inzu y'uwo musore. Uyu muturage akomeza avuga ko iyo basanze nta bushobozi umusore afite bwo gutanga inkwano, umuryango w'umukobwa ukorana nawe inyandiko ivuga ko wakiriye inkwano ngo kandi nyamara nazo yigeze atanga. Urabizi ku murenge ntabwo wajya gusezerana batavuze ko bagukoye. Ubwo rero kubera ko umubyeyi aba yishimiye ko umwana avuye mu rugo akemera ibyo atabonye agasinya ngo yabonye inkwano kandi atarazibonye. Aba baturage bakomeza bavuga ko ingo zishinzwe muri ubu buryo zitamara kabiri. Ubundi impamvu bidakwiye, urukundo ntabwo rugurwa. Iyo umuntu yagukunze aba agukunze udashyizemo kugurwa, kuko urukundo ruguzwe nta gihe rumara kandi ntabwo ruramba. Urukundo Imana irarupanga ikarupangira umuntu, ntabwo umuntu avuga ngo urukundo nzarugura ngo nibwo tuzabana. Iyo aruguze rushira vuba. Amafaranga agamaze gushira usanga rwa rukundo narwo rugenda rugabanyuka muri ya mibanire yabo. BTN TV iganira na Nsabimana Jean Pierre, umunyamabanga nshingwabikorwa w'umusigirwa w'umurenge wa Mushonyi. Yagize ati ntacyo twari turamenya, ariko mu buryo busanzwe n'umuco wacu ukomeze kubaka urugo ni amasezerano abantu bakora ku bushake bwabo, ku bwumvikane bwabo. Iyo hajemo ibyo nk'ibiguzi ntabwo urwo rugo ruba rwubatswe rushingiye ku rukundo. Izo no gusenyuka nta umuntu nta mahirwe yabiha ko izo ngo ziba zizarama. Ubu navuga ngo muri uyu mwaka turangije abaje gusaba ko bajya mu rukiko, twabagira inama bikanga agize nko kuri 15. Ubusanzwe mu Rwanda ntibimenyereye ko umukobwa yaka umusore cyangwa ngo agire ibiguzi atanga kugira ngo akunde arongorwe. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rutsiro. Arakoze cyane Jacques Tuyishime. Reka tuve mu karere ka Rutsiro mu burengerazuba bw'u Rwanda tujye mu majyepfo y'u Rwanda mu karere ka Ruhango, aho umurenge wa Kinazi hari umugabo w'imyaka 24 y'amavuko wiyemerera ko yishe umwana we w'umuhungu w'imyaka 2 akamuta mu musarane. Mahoro Samson.
Aha ni mu karere ka Ruhango mu rukerera rwa mu gitondo mu murenge wa Kinazi. Ahazwi cyane nko ku Rutabo. Habyutse humvikana inkuru y'incamugongo. Ni inkuru y'agahoma munwa y'umugabo uri mu kigero cy'imyaka 24 cyeka ko ngo yiciye umwana we yibyariye. Uri mu kigero cy'imyaka 2 maze ngo yamara kumwica. Umurambo w'uyu mwana maze akawuta muri wese. Bamwe mu baturage baganiraga na BTN TV ndetse na Sumubyara bavuga ko ngo uyu Josué yamaze kwemerera inzego z'ubuyobozi ndetse n'abaturage yuko ngo ariwe wiciye umwana babigiraga babanga ngo uyu munsi yamwishe bamujugunya muri toilette afite imyaka 2 n'amezi 8 yiciye umwana we kwihekura ni ibintu ni icyaha gikomeye cyane umwana bakamuzingazingira mu bifuka gata muri wese aracyeme arabyemera ko yamutaye bari bamaze iminsi baba amakosa nshinja gahuzo kwicurira umwana sicyo gisubizo yibyariye yakosheje yaye mu cyo urubyiruko urubyiruko rwababaye n'ababyeyi barababaye cyane kubona umuntu yihekura umwana yibyariye kandi atari ngombwa tumeye rwose yavuze ko ari abyikoreye akamwicira akamwishyira muri tuwarete amakuru yahise atangwa kuko umwana yari amaze iminsi ataboneka jokura amakuru basanga umwana yaguye muri tuwarete ahangaha bakura amakuru basanga ese ntiwamwicaye nawe arabyeyi uyu mugabo agahozo Josué Isumubyara ngo yaje kumubaza aho uyu mwana yagiye dore ko ngo yari amaze iminsi atamubona maze ngo amubwira ko ngo uyu mwana yaje ngo gutwarwa na mukase ngo kuri ubu ngo basigaye ba mu mujyi wa Ruhango byatumye ngo Isumubyara akomeza kumutoteza amusaba umwuzukuru we dore ko ngo amaze iminsi atamubona uyu mugabo witwa Gahozo Josué ngo yaje kujya iwabo maze abemerera ko ngo uyu mwana atakiriho ahubwo ngo yaje kumwica ndetse ngo akamuta mu musarani none tubizi umuhungu ubwo tumuvana aho yabaga tumujyana mu rugo turamuganiriza tubwiza ukuri igihe afata umwanzuro wo kuvuga ati rero umwana koko umwana njyewe ati namutaye ngo yamutaye muri wese kubera ko hari hashize amasaha menshi ko yavuga ati yabikoze ku wa mbere nimugoroba aba baturage bakomeza bavuga ko bakomeje kurambirwa kumva impfu za hato na hato nk'izi zitunguranye zibasiye aka karere kabo ka Ruhango munsi w'ejo nibwo muri aka kagari ka Rutabo humvikanye umugore nawe wari wishwe n'abantu bataramenyekana bukeye bwaho mu masaha mu gitondo babyuka bumviye inkuru y'uyu mugabo wiciye umwana we bagasaba ko ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bwagira icyo bukora maze bagakora ubukangurambaga mu baturage abantu bagakomeza kurekera kwicana ariko mu Ruhango nyine ntabwo twabimenye isura mbi ikomeye cyane ahubwo uzi kumva ahantu ngo mu Ruhango wanyu ngo hari ubwicanyi ukabona abantu baza buri munsi ubona nk'isura mbi cyane baba bateza kuba bumva ko Ruhango ikeye tukaba twayandagaza nyine naho no muri iyi minsi hari undi bishe urumva niba mu cyumweru hapfuyemo babiri n'ejo wenda bishoboka ko hapfa n'umwe mu karere ka Ruhango ariko ibi bintu ni ibintu bimaze gukwira ababyeyi barica abana ku mugaraga none rero kubera uyu mugabo watinyutse kwikora mu nda akicira umwana njyewe ndumva rwose bamufunga burundu cyangwa se nawe ndumva nawe adakwiriye kugira ubuzima yafungwa burundu rwose utazanasohokamo nshingiye kuko umuntu yabyaye umwana aramukunda urumva umuntu watinyutse kwicira umwana akamuvana ku isi muta muri wese urumva yuko n'umwana w'umuturage nawe ntawe atamugirira impuhwe irebe ukwe Domina umuyobozi wungirije w'umurenge wa Kinazi ku murongo wa telefone aganira na BTN TV yatubwiye byinshi ku by'iyi nkuru ariko atubwira ko uyu mugabo ukekwa wo kwicira umwana yamaze gutabwa muri yombi n'inzego z'umutekano nibyo koko uwo mwana bamutaye muri toilette n'Isumubyara bamutayemo nawe yemeza ko yamwitereyemo ariko inzego zibishinzwe zahageze ubu ngubu bamaze kumukuramo umurambo bawujyanye ibitaro bya Ruhango ubu ngubu yashyikirijwe ribu akimara kugezwa mu maboko y'ubuyobozi bagerageje kumubaza impamvu yabiteye guta umwana muri toilette yagerageje kubasobanurira ko nawe ngo ni ibintu ngo byamuteye ngo nawe atari we ibyo yashobora kubona mu nzego
ubwo twahageraga nta rwego na rumwe rw'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango bwari bwaje guhumuriza aba baturage uretse inzego z'umutekano ndetse n'urwego rw'ubugenzacyari bwari rugikomeje gukora iperereza gusa ariko umurambo wa nyakwigendera inzego zishinzwe ubutabazi zaje kuwukora muri ubu bwiherero ufite metero 12 z'uburebure uyu murambo wa nyakwigendera muwese ujyanwa mu bitaro by'akarere ka Ruhango biherere muri uyu murenge wa Kinazi kugira ngo ujye gukorerwa isuzuma agahozo Josue ise w'uyu mwana wihekuye akica uyu mwana w'imyaka 2 we yahise atabwa muri yombi n'urwego rw'ubugenzacyari RIBU ibi si ibintu bisanzwe kumva umuntu w'umugabo yicira umwana yibyariye nabwo ukiri muto ufite imyaka 2 yarangiza akanamushinyagurira akamuta mu musarane nyakwigendera imana imwakire mubaye iyi ni BTN TV ngende mahoro Samson aha ndi mu karere ka Ruhango ndi mu murenge wa Kinazi ndahazwi cyane nko ku Rutabo mu ntara ya Majyepfo bakuru yacu yaranze icyumweru reka tuyakomereze mu karere ka Rusizi mu ntara y'Iburengerazuba bw'u Rwanda aho hari abaturage batuye murenge wa Nyakabuye bavuga ko bahangayikijwe n'ikiraro cyangiritse kuri ubu ubuhahirane hagati yabo ndetse n'indi mirenge bukaba bwarahagaze kaba ari wari batabaza ubuyobozi ko bwabafasha ikiraro kikaba cyakorwa mu gihe imvura itari yagwa Ernest Akimana arakomeza cyaracitse tunyura mu mazi tubura aho tunyura bituma n'abana kujya ku mashini guhuza bakikubitamo tukaragiriza Uyu mubyeyi dusanze rwagati mu mugezi wa Rubyiro ngo yaragiye ku isoko rya Nyakabuye avuga ko ahawuze ikirara kiza kiza gusenyuka nyamara ubu ngo ari kuvugagira umugezi ibintu bimwe mu bimuteye impungenge cyane kuyo batumye abana guhuza imyumbati akenshi ngo bakunda kugoma bakabura ikomoka nambuka njya ku isoko rya Nyakabuye cyaracitse tunyura mu mazi tubura aho tunyura bituma n'abana kujya ku mashini guhuza bakikubitamo tukaragiriza vuga ariko ntacyo bitanga Utekereza kuva inzu y'ikimara gutwara imiraro ubucuruzi bwacu bwahise buva nta kintu kiboneka twashobora kuko twashobora kubona gato n'imyaka ariko ngo nta n'ibiro 50 tubona by'imyaka kubera ko ikiraro cyavuye nk'abantu bakiyanyura kubera ko abahanyu bavuzwa babazana ingorane bikabatwara bituma abantu tujya kunyura cyo mu buyobozi batugurira urabona ko hari hakiriho imiraro n'umuhanda uhari neza nta kibazo ariko ari biraro byose bimaze gutwikira bima twangirika ubuzi bumaze kwitwara angusi amaze gukumva nta bantu bongeye kwangira ikibazo twangiye tukigaragariza izindi nzego ariko tuva ko batubyigaho aho kugeza kuri umusore nta kibazo kibabona kigaragara cyane rero byari bihari byarashaje ibindi uruzi urabitwara inka haje nyine ibiza uruzi ruzura rurabitwara ibisigaye nabyo birasaza nyine ubu ngubu imvura itararwa birakunda ucamo nyine wagiye ubona bamwe basimbagurika abandi banyuramo hasi ariko iyo rwuzuye bimwe nabyo twashye bimwe rwuzura bitwambura kabitwara rigirana abana bajya ku mashuri dufite ikibazo nyine abana baca mu mazi dufite impungenge kuri uruzi rwazabatwara kuko hari ubwo abatoya biga muri garagiyeni n'abo mu wa mbere bajyana n'abakuru wa gatandatu bajyana mu gatandatu ugasanga rero baragenda uruzi rwakuzura kubatwara inkweto ubwo uruzi bambura ukazitwara amakaye kajoma rukabitwara mbega gatuma ubwigunge muri make icyifuzo cyabo ni uko bakubakirwa iki kiraro kuko ngo bibadindiza mu iterambere ndetse n'ubuhahirane hagati yabo basaba leta no kubikorera iki kiraro kugira ngo akazi kacu kongere kabeho gashobote n'imigenderanire yongere ibashe kuba yasohoka ariko muri aha nk'iyi santere yose amazu yose yose arafunze nta nzu n'imwe igifunguye ko badufashe natwe bahere ko batubakira ikiraro turasaba leta ko yadushyiraho ikiraro cy'amaguru cyahozeho bakadukorera inzira y'amaguru turaza twambukiraho tukajya guhahirana n'Nyakabuye abana bacu bakabona aho baraza banyura bajya ku ishuri nk'uko nyine ibyo biraro byahozeho n'ubundi leta ikabidufasha n'ubundi kuko isantere ari isantere ikomeye iriho abacuruzi ducuruza hari abambukiranya tujya guhahirana Nyakabuye ariko ubu nyine turi mu bwigunge nyine urabona ko turi mu bwigunge umuyobozi w'akarere ka Rusizi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Ndagije Imana Roy Munyemanzi avuga ko boreje itsinda ry'abakozi ngo bajye kureba kuri iki kiraro cyakuboka imvura itaragwa ni mu butumwa bugufi yoroje BTN TV ku muntu wa telefone aho yagize ati niba ari ikiraro mwashakiraga hamwe n'ikindi giherutse gusenywa n'imodoka yahakoreye agisida twereje itsinda ry'abatekinisi gukora inyigo na bije kugira ngo bisanwe mbere y'uko imvura itangira kugwa iki kiraro cyahuzaga abaturage bo mu tugari twa Nyabintare kamano n'amashyuza n'igice kimwe cy'akagari kahigira muri Nyamasheke
abahate bavuga ko kibateye impunyenye kuko imvurira musiguye kitarakorwa gishobora no gutwara ubuzima bw'ababo. Akimana Ernest, BTN TV, Inyakabuye mu karere ka Rusizi. Mu karere ka Rusizi mu ntara y'Iburengerazuba tugaruka hano mu mujyi wa Kigali, mu gihe promosiyo ya gahunda ya Tunga TV iwawe irimo igenda igana ku musozo. Muri iki cyumweru undi munyamahirwe yabonye yatomboye indi televiziyo. Gusa ubuyobozi bwa Ahupa Business Network butangaza ko nubwo iyi gahunda ya Tunga TV wawe irimo igenda igana ku musozo, yashyizeho ubundi buryo abanyarwanda bashobora kuba babona dekoderi za Canari Plus kandi ku giciro kiri hasi. Habimana Jean Damuru avuga ko yishimiye iyi televiziyo abashije gutsindira mu gikorwa cyazanywe na Aupa Business Network mu bijyanye no korohereza abaturage gutunga televiziyo mu ngo zabo binyuze muri tombora, aho utanga amafaranga 500 gusa ukaba wabasha gutsindira televiziyo mu bwoko bwa flat. Ninakinnye muri Tunga TV icyumweru barampamagara bambwira ko natsinze, nanjeje gufata televiziyo natsindiye. Numvise nishimye cyane kuko nari nkeneye televiziyo mu by'ukuri. Ku ruhande rwa Munezero Joyeuse ni umukozi muri Aupa, agaruka kuri iki gikorwa bazanye cyatumbura ndetse akanahamya ko baje guhindura ubuzima bw'abaturage rwego rwo gutunga televiziyo mu ngo zabo. Nezere Joyeuse, gahunda yo gutombora TV, ukanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri code 45697 akanyenyeri amafaranga 500 gusa. Ari ku nshuro ya 8 uyu munyamahirwe gukana televiziyo mu bwoko bwa flat binyuze muri tombora. Tugende giserera 500 yawe guhaye amahirwe yo gutsinda televiziyo, kandi Ahupa none yatangije na gahunda yo kugura televiziyo wawe ugahita uhabwa dekoderi y'ubuntu 0788523532. Reka numve ko nyiramahirwe aboneka. Tunashimira Ahupa imikoranire myiza twagize. Ku cyumweru twazafata iminota kugira ngo badusobanurire iyo gahunda yo kubagura televiziyo bakaguha gahunda yo guhabwa na dekoderi uko bigenda. Naho ibijyanye na gahunda ya Gira TV iwawe cyangwa se amahirwe yo gutsinda televiziyo ukoresha amafaranga 500 bisoreje aha, tubaye tubisoreje aha. Uyu munsi bivuga ko mu kwa kenda tuzatangira indi promosiyo. Tuzatangira indi promosiyo muri kiriya cyumweru. Igikorwa cyatangiye uno munsi ni kampeni Canari Plus Rwanda ifatanyije na Aupa Business Network binyuze muri Aupa Store, aho turimo gushishikariza abantu kuba bagura dekode za Canari Plus. Iyo uguze televiziyo, haba kuyigura kashi cyangwa kugura mu byiciro nk'uko Aupa isanzwe ibikora, uhabwa dekoderi ya Canari Plus ku buntu. Mu iki gihe ni igihe cy'imikino, twadushishikariza abantu ko baba batunze dekoderi. Icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri ni uko ku muntu wese ushatse gutunga televiziyo iwe mu rugo, twamworohereje kurushaho ku buryo ashobora kuyibona anishyura mu byiciro. Ikindi ni uko tujye ubungubu guhera uyu munsi dutangiye icyo navuga road show zizagera mu gihugu hose, ni mu ntara zose hafi na amasayiti 29 tuzageraho. Rero aho tuzaba tuba turi, abantu bashobora kuzajya basanga ibikoresho byacu aho ngaho kandi bakayibona nk'uko turimo kubivuga. Naho mu buryo bw'amashusho wa Nyirigira Esperance Muzi uhagarariye Canari Plus mu karere ka Gasabo avuga ko hari promosiyo bazanye nabo ku biciro rusange. Twatangiye promosiyo ya Kuri Food turayoboye cyangwa Back to Food. Iyo ni promosiyo yatangiye umunsi ku tariki 25 izarangira ku tariki 17 z'ukwezi kwa 9. Promosiyo rero iteye iri mu buryo bubiri, hari yuko bakiriya bashyashya n'abakiriya basanzwe. Abone muhitamo, hari uhitamo gutangira n'ibihumbi 10, hari utangira na 20 ku bakunda siporo, hari n'abatangira na 30 abakunda ibintu byinshi harimo za filime, entertainment zose. Urabizi ko kuri Canari tuyoboye si ku mupira gusa, tuyoboye kuri content zose. Ubufatanye bwa Canari Plus na Pastor wabemeza ko ari uburyo buhuriyeho buzorohereza abafatabuguzi ba Canari ndetse n'abazitabira promosiyo ya Tunga TV iwawe ya Pastor wa mu kwirukana irungu ureba TV n'amashusho ya Canari. Janvier Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali. Dusoreje amakuru twari twabateguriye. Reka mbifurize gukomeza kugira ibihe byiza ndetse n'intangiriro z'icyumweru nziza. Ndibashimwe biho kike Ve Christian, shimire cyane Yves, twari turi kumwe ku buhanga bw'ibyuma. Murara haryana.